The Zoom TV 24. Turabasuhuje mwese mukurikiye The Zoom TV 24. Tubifuriza gukomeza kugubwa neza. Inyuma yo gusanga hagati y'abashakanye hari ibibazo byinshi bigenda bivukamo hato na hato bigenda biba intandaro yo kuba bashakanye habaho kuba basenya hakabaho ubw'imiryango itandukana umugabo akaba yaturugo umugore akaba yaturugo akaba yagenda gata n'abana ubuzima bw'abana bukaba bwagenda nabi ndetse n'ubw'umuryango bukagenda busubira inyuma na nyuma yo gusanga bamwe mu bashakanye bakomeza kugenda birengagiza inshingano zabo kandi bagenda burira mu bibazo bya hato na hato bitagakwiriye kuba byasenya ingo cyangwa se byagasenya imiryango hagati y'abashakanye. Twahisemo kugenda tubaganiriza byinshi mu bijyanye n'ubuzima bwite bw'umuryango n'ubuzima bwite bw'urubyiruko kugira ngo nawe ubwawe umenye uruhare uherereyemo kandi bibe byakorohera kuba wagira ibyo uhindura ndetse n'ibyo wagenda ugenda ukemura buhoro buhoro. Ni muri urwo rwego uyu munsi rero tugiye kuganira n'abashakanye. Ubundi abashakanye umugabo n'umugore iteka iyo bajya guhura nta wundi muntu ubuhari. Umugabo ajya kurambagiza akajya kurambagiza umudamu bakihuza bakabumwe bakemeranya umushinga wo kubaka urugo. Kubw'ibyo rero nta wundi muntu ku ruhande uburimo. Mbibutsa cyane yuko burya kubaka urugo bisaba ibintu bitatu: kwihanganirana, kubabarirana iteka ndetse no guhora urukundo rukura. Si ibyo gusa kandi abashakanye bakwiye kujya bahora abahanga udushya hagati muri bo. Umwe mu bashakanye ntiyumve yuko inshingano zo kubaka urugo ari iz'umugabo gusa cyangwa se ari iz'umugore gusa, ntihabeho kuba umwe yatererana mugenzi we. Kubw'ibyo rero iyo bigenze gutyo abashakanye babana neza nta jiti ndetse ugasanga umugabo iteka ryose ahora azi neza yuko ari umugabo ndetse n'inshingano z'ubugabo akaba yazubahiriza. Nkwibutsa cyane yuko burya kwitwa umugabo atari ukwambara ipantaro, gushyiraho karavati. N'abadamu amapantaro barayambara na karavati bakazambara, ariko kwitwa umugabo ni ukwirengera inshingano z'urugo, ni ukwirengera ibibazo by'urugo kugira ngo ubashe kuba urugo rwe wagiraho urukura anaho urujyana. Dusubiye inyuma gato nkabona kubwira ni muri za nshingano eshatu: kwihanganirana nk'indangagaciro, kwihanganirana, kubabarirana, biza guhuriza mu bwuzuzanye bikaza gutuma abashakanye iteka ryose bahora bagira aho bava ndetse n'aho bagana. Kubw'ibyo rero hari inshingano wa mudamu ufite kugira ngo urugo rwe rugende neza. Inshingano ya mbere, ugomba kumenya ko uri umutima. Umugabo nawe ukamenya yuko ari umutwe w'urugo, ariko bitavuze yuko uyu mutwe utakoze neza umutima ntabwo ukora neza. Ibintu byose biruzuzanya. Kubw'ibyo rero haba hakwiriye kugira ngo iteka ryose ibibazo bivutse mu muryango habeho kubikemura mu buryo bw'ibiganiro, mutiteje rubanda, mutagiye hanze, mutagiye kwitaranga ngo hati umugabo ajye mu kabari ajye kuvuga ibibera mu rugo rwe, ajye kuvuga ati urugo rwanjye rurananiye bitewe n'uko umudamu wanjye hari ibyo atuzuza, umudamu ajye mu bandi badamu bakorana ajye kuvuga ibibazo byo mu rugo rwe. Hoya, ibibazo byo mu rugo ni ibyo mu rugo nyine. Ni amabanga y'urugo agomba gukemukira mu rugo, cyane yuko muba mwaremeranyije gukundana. Gukundana rero ntabwo ari ku munwa gusa, hari byinshi bigaragaza. Muri byo bigaragaza gukundana ni uko habaho cya kintu cyitwa kubabarirana iteka. Ukamenya ko umugabo wawe atari marayika, ukamenya ko umugore wawe utamukwiye mu ijuru. Iteka ryose ugahora witeguye kumubabarira ndetse no gusiba no kwibagirwa ibyo wamubabariye. Uyu munsi utaba wamubabariye ngo aje nurangiza ngo uyu munsi urongeye, kandi ejo bundi wari wabikoze. Iteka ryose ubusabe uhora umubabarira kandi uhora umwihanganira iteka. Nyamuneka ntimuzateranwe n'iby'isi, kuko amafaranga arashakwa ubuzima bugakomeza, ariko amafaranga iyo abonetse ubuzima bw'urugo rurakomeza. Niyo amafaranga atabonetse kandi urukundo ruhari, nta kintu na kimwe gishobora kuba cyabangamira umuryango ndetse n'ubuzima muri rusange. Kubw'ibyo rero nkaba nababwira nti nyamuneka kubaka urugo ni ukwihangana, ukihanganira amakosa ya mugenzi wawe, ukamenya yuko uyu munsi ufite kumubabarira kandi nawe ejo akazakubabarira. Nimwihanganirane kandi iteka ryose ibibazo bivutse mu muryango mbere yuko mujye kubijyana mu buyobozi, mubujyane kwa ba gitifu, mubijyane mu babyeyi hehe na hehe, ahubwo mwembi nk'abantu bihuje mwicare hamwe muganire ku bibazo biri mu muryango wanyu.
umenye neza uko wa mugabo we udateze na rimwe kuzapfa ubatse urugo ngo rukomere mu gihe ugitsimbarara ku makosa yawe ngo buri kwemera amakosa ngo ndamutse nemeye amakosa ya nyina wandi ikigwari oya kwemera ikosa ntibikugira ikigwari ahubwo kwemera ikosa bikugira kuba umugabo wa nyawe kandi wa mudamu si byiza kandi nawe gukwanga kuva kwizima uvuge ngo hoya ngo umugabo yankoreye ibi ngo nange ngomba kubikora ntabwo byuba ku rugo ahubwo birarusenye ibanga mu rugo kandi mukarigirira rya mbere ikibazo kivutse mu rugo rwanyu mutabashe kwikemurira ni mwicare hamwe mu kiganireho ukuri gushira mu biganiro habeho gusa sinzobe habeho kugira ngo muri mwembi umwagaragarize mugenzi we uko amwumva nuko amubona mugeho mukuru umuryango wanyu naho muganisha bityo n'umuryango wanyu harimo abana babagana babigenda babavukamo harimo imiryango igenda basura uko bwije nuko bukeye uzagenda usoroma imbuto nziza ku muryango wanyu kubw'ibyo rero muramenye ntihazagire ikibatandukanya giturutse mu kuba mwebwe ubwanyu mwatewe mukitera isi irimo ibibazo kandi mwebwe ubwanyu nta gisubizo cyo kubikemura mufite igisubizo ni kimwe gusa ni ukumenya neza yuko ikibazo cyabagezeho mu muryango hari n'ahandi cyageze ntabwo ari mwe gusa niba ari ubukene ntibuzabatandukanye niba ari ibibazo bivutse mu muryango ntibizabatandukanye iteka ryose mutahiriza umugozi umwe kugira ngo umuryango wanyu iteka ujyihora mu isura nshya uramenye rero mubyeyi cyangwa se wa mudamu we utazabona amafaranga menshi uwirengagize ko umugabo hari aho mwavanye nawe kandi wa mugabo we uramenye utazabona amafaranga menshi ngo ubone yuko umudamu we atakigezweho ubone ko umudamu we atakiri kuri sikise ngo ubone yuko ukeneye kuba wajya gushaka abana batoya ye benshi barabikora kandi nibyo kunengwa niyo mpamvu mu biganiro tuzadukora kenshi turadushima tukananenga ibyo gushimwa tukabishima ibyo kunenga nabyo tukabinenga ku mugaragaro kugira ngo nawe ubwawe umenye uruhande ubugamiyemo cyane yuko burya kuba ku rugo iteka ryose no guhora wiga nta muntu wigize uva mu nda y'umubyeyi we ngo avuke azi uko agomba kuzuba ku rugo rwe burya kwiga kuba ku rugo ni ibintu byigwa umuntu arabyiga akabitegura akegera abandi agahugurwa cyane ko buryo iteka ryose iyo ugiye kuba ku rugo witeguye kwemera guhanwa mu gihe wakosheje witeguye kwemera ikosa mu gihe wafuditse urugo rwawe uzarwubaka neza kandi bigene neza birenze uko wabitekerezaga kubw'ibyo rero abashakanye nimufati ya mbere mukureba ikiri gusenya imiryango yanyu mukureba igituma imiryango yanyu idatera imbere aba ari cyo mwigiza kure ahubwo ibifitiye inyungu umuryango mubyegeze hafi yanyu cyane reka kwibaza yuko wowe w'abanyamwigendaho ngo ubishobore reka kumva yuko gusenya urugo rwawe no gutuma mwashakanye ngo wigire ahandi aribyo bizakemura ikibazo hoya ntabwo bizakemura ikibazo ahubwo ntaho uzaba uvuye nta naho uzaba ugiye kuko ntahandi uzajya ibibazo uzabisangayo mugabo nawe wikibaza yuko mu gihe umudamu hari ibyo yananiwe kuba mwakumvikanaho wumve yuko wamuta ukajya kuba washaka undi na wa wundi uzashaka ni ko uzasanga bimeze kuko nawe ni umuntu zirikana neza yuko kubaka urugo kugira urugo rwiza ari ishema ryiza ry'umuryango mujye muganira kandi mushyire hamwe munoze ibiganiro byanyu kandi mumenye uburyo ki muyoboramo ibiganiro ikiganiro iyo kiyobowe neza kigenda neza iyo kiyobowe nabi kigenda nabi niho guteka amafunguro amafunguro yose yitwa amafunguro ibirayi byitwa ibirayi ariko kandi bitandukanye uburyo ki bitekwamo ubitetse mu mazi byitwa ibirayi ubitetse mu mavuta byitwa ibirayi ariko bivuze neza yuko burya iteka ryose uko uteguye ikintu kigenda neza birenze uko wagitekerezaga byiza cyane rero yuko umuryango kandi ugomba kuba ushingiye ku ndangagaciro imwe y'ubwizerane ubworoherane kubabarirana no kwirinda icyatuma umuryango wanyu wacikamo ibice bikaba byatuma rero abashakanye havamo umwe akajya ukwe undi agacu biragatsindwa n'Imana twimirize imbere dutahiriza umugozi umwe kugira ngo umuryango wacu ndetse muri rusange tubashe kubana mu mahoro ndabashimiye mwese mwabanye natwe rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko mbabwira yuko ari akagaruka intego yacu ni ukubaka sosiyete nyarwanda ikagira hiva ndetse na higana no gufatanya muri byose kugira ngo hagire byinshi bikorwa mu muryango wacu urusheho kuba watera imbere
habana nakwibutsaga kutibagirwa agukanda kuri yonzogera itukura kugira ngo ukore subscribe nguri ikiganiro cyacu cyiza kizagitambuka kikugeraho mu buryo bworoshye cyane. Ni ingenzi cyane kubana namwe The Zoom TV 24. Iniyo channel ya mbere ya YouTube mu kugeza amakuru adasanzwe y'imyidagaduro, amakuru ya politike, amakuru y'ubuzima, inkuru z'urukundo ndetse n'amabanga y'abakuze. Urwenya nabyenda gusetsa. Nawe utarakanda subscribe kanda ko kamenyetse kumutuku kandi to subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga handi. Turabakunda.